Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Icyemezo abanyarwanda benshi bumvise nimero 1579 n'icyakurikiyeho icyemezo nimero 1580. Icyemezo nimero 1579 cyari kigizwe n'ingingo esheshatu. Iya mbere, imbabazi rusange ku bantu bose bijanditse mu bwicanyi no mu bindi byaha igihe cy'imvururu zo muri 59 mu kwa 11 kugera muri 60. Bose bafungurwe kugira ngo bagire uruhare mu matora y'intumwa za rubanda no mu bindi bikorwa bya politiki biganisha u Rwanda ku bwigenge. Ahangaha Hawa yarumiwe aravuga ati politiki y'abo bantu ni ukwica abo badahuje ibitekerezo, ni ukubasahura, ni ukubigirizaho nkana. Ngiyo politiki yabo. Icyemezo cya kabiri, gutegura ibiganiro byimbitse, indi colloque, bizahuza impande zose zirebwa n'amatora yimirije, amatora y'abadepite, intumwa za rubanda, kandi abahagarariye umuryango w'abibumbye bakaza muri ibyo biganiro. Icya gatatu, ugushyiraho itsinda ry'abantu batatu bahagarariye umuryango w'abibumbye muri Rwanda, Burundi, bakajya vuba na bwangu muri icyo gihugu, bakareba uko ibintu bimeze, bagatanga inama, bakohereza raporo mu muryango w'abibumbye, bakawuhagararira mu biganiro bimaze kuvugwa mu ngingo ya kabiri, kandi bakazayobora amatora y'intumwa za rubanda. Ninde wategeka u Rwanda? Urundi? Ni Ababiligi, ni impirimbanyi, ni ONU, cyangwa n'izi ntumwa eshatu z'umuryango w'abibumbye? Reka twikomereze, icyo ni ikibazo umuntu yakwibaza. Icya kane, kwigiza inyuma itariki y'ayo matora hakurikijwe ibyo inteko rusange y'umuryango w'abibumbye izaba yabwiwe na rya tsinda ry'abayihagarariye muri Rwanda, Burundi. Ibindi, icya gatanu, gukora ku buryo Rwanda, Burundi bikomeza kuba igihugu kimwe kugira ngo hakumirwe politiki ya mpatsibihugu y'Ububiligi, kugira ngo Ububiligi budakomeza guhama mu Rwanda ngo nibyo abahutu bashakaga. Ibi byose ni ibinyoma. Icya gatandatu, kwihanangiriza abategeka Rwanda, Burundi ngo ntibashyireho ingufu za gisirikari zirenze izikenewe mu rwego rwo kubungabunga umutekano muri icyo gihugu. Nicyo gituma ba basore bariho batozwa batari bagize ingabo, armée du Rwanda, no, bari garde territoriale. Ariko Runari yari yarashoboye kwemeza mu muryango w'abibumbye ko mu by'ukuri ari abacanshuro Ububiligi buri gutegura. Icyemezo nimero 1580 cyavugaga ko hazaba itora rya kamarampaka, referendum, kugira ngo abanyarwanda bo ubwabo bivugire niba bakifuza ingoma ya cyami cyangwa se babihakane. Mu gihe baba bifuza kugumana ingoma ya cyami, bavuge niba ari ndahindurwa wakomeza kubabera umwami, cyangwa niba batakimushaka hakaba hajyaho undi. Leta y'Ububiligi, Buruseli, Jean Paul Haroua i Bujumbura, Guy Logiste i Kigali,
impirimbanyi za demokarasi no kurwanya akarengane mu Rwanda bakubiswe n'inkuba. Mbonye ikindi kintu gikomeye kirusha ingufu gukubitwa n'inkuba, nicyo navuga. Ndahindurwa ndavuga umwami, bo babyiniraga ku rukoma bagira bati ntitwabivuze kare kose, iryo twavuze riratashye. Uwo muryango w'abibumbye udushubije u Rwanda kandi rumeze uko rwari mbere yo Gushyingo 1959. Ukwakira niko kwezi kwa 11, Ugushyingo ni ukwa 10, niba ntibeshye. Abayobozi ba raderi n'ubundi baryamaga bahindukira, nabo bareruye basubira kwiyunga no gukorana na Inari, kuko bagiraga bati iratsinze nta kabuza, kandi niba tutayigarukiye izadukorera ibyamfura mbi nk'ejo bizakorera abaparosoma n'abaparumehutu. Inari raderi iragenda isanga Runari. Bari bibagiwe ko indyarya ihimwa n'indyamirizi, kandi ko akagabo gahimba akandi katarasi. Nibyo tugiye gusuzuma. Nk'uko umuryango w'abibumbye wari wabyifuje cyangwa se wabitegetse, abantu bose bari barakoze ibyaha by'ubwoko bwose, kwiba, gusahura, kwica. Mu kwa 11/59 mu ntangiriro z'uwa 60 barafunguwe. Ariko nk'uko André Kazigaba abivuga, aho kwifatanya n'abandi banyarwanda mu bikorwa bya politiki biganisha u Rwanda ku bwigenge, bahunze igihugu. Maze mu kwezi kwa 2 1961 batangira gutera u Rwanda bitwa inyenzi, ingandurarugo ziyemeje kuba ingenzi. Ibi nabyo tuzabigeraho mu kiganiro cy'ubutaha, cyangwa se mu kizakurikiraho, cyangwa mu kindi kizakurikiraho inyuma yaho. Ariko niko byagenze. Ubushize navugaga nti abanyarwanda bose n'abumva ibiganiro bajye birinda gukerensa inzinduko intumwa z'umuryango w'abibumbye zakoreye mu Rwanda, zikomeza gukorera mu Rwanda, n'izo zizakorera mu Rwanda kugeza ubu. Usubiye mu mateka y'u Rwanda usanga izo ngendo z'intumwa z'umuryango w'abibumbye zagize ingaruka zikomeye cyane mu mateka y'u Rwanda, kandi niko bizakomeza. Ubwo rero icya mbere mu bigize icyemezo 1579 gishyizwe mu bikorwa, murebe ukuntu bibangamiye u Rwanda n'abanyarwanda. N'icya kabiri nacyo kigiye gushyirwa mu bikorwa. Leta y'Ububiligi yatumije abarebwaga bose n'ibibazo bya Rwanda Burundi mu biganiro byimbitse colloque byabereye mu mujyi wa Ostende mu Bubiligi kuva ku itariki ya 7 kugeza ku ya 12 z'ukwa mbere 1961. Noneho impirimbanyi za demokarasi no kurwanya akarengane nizo zavuze ko zititabira ibyo biganiro, zigira ziti leta y'Ububiligi nibwira umuryango w'abibumbye ko waguye mu mutego w'abagome n'ababeshyi. Iyo leta yasabye Haruwa kwinginga za mpirimbanyi ngo zize muri ibyo biganiro, kugira ngo umuryango w'abibumbye nyine utavaho ujaja na bwa busa bwari busigaye. Ndizera ko ibi ngibi byumvikana. Nimuze mw'aya biganiro
kugira ngo ibintu bitaba bibi kurushaho. Leta y'Ababiligi igatuma Haruwa iti bwira izo mpirimbanyi abafunze bazafungurwa, ariko tubijeje ko amatora y'intumwa za rubanda azaba mu kwa mbere 61 nk'uko byateganijwe kuva kera muri 59. Ibyo leta y'Ububiligi yari imaze kubasezeranya kubizeza nibyo byatumye Aprosoma na Parmehutu bitabira ibiganiro byimbitse colloque ya Ostende. Ibyo biganiro byagenze bite? Umuryango w'Abibumbye ntiwatinze gushyiraho rya tsinda ry'abagabo batatu bawuhagarariye ku buryo buhoraho muri Rwanda Burundi, kandi akaba ari bo bazayobora amatora. Uwa mbere wari uyoboye iryo tsinda ni Max d'Orsangille, umuntu uzwi cyane mu mateka y'u Rwanda, yari ambasaderi w'igihugu cya Haiti mu muryango w'Abibumbye. Yari yaraje mu Rwanda muri 57, nanone ayoboye intumwa z'umuryango w'Abibumbye zirya zahawe manifeste y'Abahutu zigahabwa na manifeste y'Abatutsi. Uwa kabiri wari ugize iryo tsinda ni Ernest Gassou wakomokaga muri Togo, na Majid Ranema wakomokaga muri Iran. Abazi amateka y'u Rwanda bakunda kubona imodoka z'igihe za 60-61 zanditseho amagambo ahinnye ngo CNRU, Commission des Nations Unies au Rwanda Burundi. Rwari urwego rukomeye, ntabwo ari abantu bitambukiraga, bari baje gutura, bari baje wagira ngo guhangana na Logis na Haruwa mu kuyobora Rwanda Burundi. Ku modoka zo muri iki gihe za leta, iki cyapa kiragaragara cyane, zari inyuguti nini cyane, Commission des Nations Unies au Rwanda Burundi. Abo bagabo batatu bari Ostende, ariko babogamiye, bategaga amatwi gusa Inari, Iprona, Raderi n'abandi bose bavugaga nabi Abahutu n'Ububiligi. Igihe cyo kuruhuka bihereranaga abangaba tumaze kuvuga nyine, Inari, Iprona, Raderi n'abandi bose banga Abahutu n'Ababiligi, akaba ari bo bahari igihe kirekire. Ababiligi n'impirimbanyi za demokarasi bagira bati twungurana ibitekerezo kuri biriya byemezo by'umuryango w'Abibumbye, bakabasubiza ngo ntabwo twaje kuganira kwa biriya byemezo, twaje kureba uburyo bishyirwa mu bikorwa. Icyakora ibiganiro byarangiye hemejwe ko za mfungwa zitwaga ngo ni za politiki zifungurwa koko, ariko amatora nayo akazaba ukwezi kwa mbere kurangira. Nguko uko ibiganiro byarangiye. Kera kabaye, leta y'Ububiligi yisubiraho, kandi ibiganiro byimbitse byararangiye. Ndakeka ko ari ku itariki ya 21 z'ukwa cyangwa se 22 z'ukwa gatandatu, leta y'Ububiligi yisubiyeho, iravuga ngo uko leta ibyifuza, ya matora nta kibaye, yegejwe inyuma ku itariki itazwi. Buri wese muri twe ashobora kwiyumvisha ukuntu Inari, Iprona na Raderi na Ndahindurwa bari bishimye. Naho ku ruhande rwa Parmehutu, rwa Prosoma, rwa Logis, rwa Haruwa ndetse na leta Mbiligi bari bumiwe. Niba hari ikintu kiruta gukubitwa n'inkuba, nicyo cyababayeho. Kuwa gatandatu ku
ku itariki ya 21 z'ukwa mbere muri 1961 Gregoire Kayibanda yavuye mu Bubiligi aho yari yagiye mu ntangiriro z'ukwa 12 ku mpamvu twavuze, anyura i Bujumbura ajya mu Rwanda atanashuhuje Haruha. Ndagera ko icyo gihe indege zose zurukaga i Bujumbura, ikibuza mpuzamahanga cy'i Kanombe cyari kitaratangira kwakira izo ndege mpuzamahanga, cyari kitaratangira gukora muri urwo rwego. Mu mutwe we, ndavuga Gregoire Kayibanda, harimo igitekerezo cy'ingenzi kimwe gusa yifuzaga gusangiza vuba na bwangu abo bari bafatanije urugamba. Icyo gitekerezo ni iki? Igitera Ndahindurwa na inariye ingufu nuko akitwa umwami w'u Rwanda kandi yararuvuyemo mu kwa gatandatu, ndetse bamwe bavuga ukwa gatanu kurangira mu 1960. Hanyuma kuba yitwa umwami akaba ari byo yitwaza mu mahanga, atuma mu Rwanda yitwa ngo abereye umwami ibintu bigenda nabi. Abagize inzego z'ubuyobozi z'agateganyo zashyizweho kuri 26 z'ukwa 10 1960 hakurikijwe ibyavuye mu matora y'amakomini. Abo bantu bose bahuye bakavuga ko u Rwanda rubaye repubulika, intwaro rusange nk'uko bavugwa mu Kirundi, ko umwami avuyeho. Ibyo bintu ntabwo byaba ingirakamaro, ntibyaba bifite injyana. Ngicyo igitekerezo yari afite mu mutwe cyatumye atanasuhuza Jean Paul Haruha i Bujumbura, agakomeza ajya mu Rwanda kugisangiza bagenzi be. Nta gushidikanya ko bacyemeye, ariko ntabwo cyari cyoroshye. Gregoire Kayibanda yakigejeje kuri Guy Logiste kuri 26 z'ukwa mbere 1961 isaa 4 za nijoro. Nk'uko nigeze kubivuga mu nyandiko nasohoye kuri 28 z'ukwa mbere mu 2011 mu gitangazamakuru cyitwaga Le Prophète .fr. Iyo nyandiko yitwaga mu Gifaransa le 28 janvier 1961 fête de la démocratie. Icyo gitekerezo cyo guhuza abo bantu bose tumaze kuvuga bagahurira igitarama, bagatangaza ko ubwami buvuyeho, ko u Rwanda rubaye repubulika, ko Karinga ivuyeho igasimburwa n'ibendera, ko u Rwanda ruzahabwa itegeko nshinga n'inzego za repubulika ziriyobora, arizo umukuru w'igihugu, perezida, nyaperezida noneho utari umwami, leta ni ukuvuga guverinoma, n'inteko ishinga amategeko. Icyo gitekerezo Logiste yaragishimye. Abakunda amateka y'u Rwanda bashobora gusanga ibisobanuro byimbitse kurushaho mu gitabo tuvuga kenshi cya Guy Logiste, Mission au Rwanda, un blanc dans la bagarre Hutu-Tutsi, kuva ku rupapuro rw'188 kugeza ku rupapuro rw'190. Icyo gitekerezo Logiste yaracyemeye kandi aragishyigikira.
iyo bitaba ibyo Gregoire Kayibanda na bagenzi be nta bubasha bari bafite bwo kugishyira mu bikorwa, kuko logisi yashobora no kuvuga ngo kinyuranye n'amategeko. Ibyo byonyine byari bihagije kugira ngo ntikijye mu bikorwa. Usibye ibyo kandi nta bushobozi bo ubwabo bari bafite mu minsi 2 gusa, ni ukuvuga kugera kuri 28 z'ukwa mbere 61, nta bushobozi bari bafite bwo kugeza i Gitarama abajyanama ba komine 2873 nibo bashoboye kuhagera mu bari baratowe 3126 baturutse mu mpande zose zo mu Rwanda. Hari kandi n'abari bagize leta y'agateganyo yari iyobowe na Gregoire Kayibanda, n'abagize inteko ishinga amategeko n'abandi bategetsi benshi, harimo n'abatutsi batari bake. Icyo gihe i Gitarama hahandi haje kubakwa stade ya demokarasi, ari naho Mbonyumutwa yari yarashyinguwe, abantu benshi barahazi kugeza n'ubu. Uko guhura kw'abo bantu bose kwitwaga Conseil National, niryo zina kwari kwahawe Conseil National. Iyo nama yari yatumijwe na Yohani Batista Rwasibo, wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Hari n'abaturage bari baje kwiyumvira no kwirebera, ku buryo bose hamwe hari abantu bakabakaba 25,000. Imirimo y'iyo nama yagombaga gutangira saa 4 za mu gitondo, ariko kubera ko ngo abirabura nyine ngo barangwa no gukererwa buri gihe, imirimo y'iyo nama yatangiye saa 6. Dore uko byagenze muri make. Icya mbere, abagize leta n'abagize inteko nshinga amategeko, inzego zombi z'agateganyo, beretswe abaturage. Ndahamya ko hari benshi bari barabumvise, ariko bari bababonye ubwa mbere. Ubwo ndatekereza ntari bavuye kure hirya iwacu za Cyangugu, byonyine kubona abo bayobozi wari umunsi mukuru. Icya kabiri, Rwasibo, minisitiri w'ubutegetsi, Igitera, uyobora inteko ishinga amategeko, na Gregoire Kayibanda, minisitiri w'intebe, bafashe ijambo. Kayibanda yavuze mu Gifaransa no mu Kinyarwanda, abandi bari bavuze mu Kinyarwanda gusa. Icyo abo bagabo batatu bahurizagaho nuko ubwami buvuyeho, ko ibiburanga bivuyeho, ari byo Karinga n'inteko y'abiru. Uko Kigeli Ndahindurwa avanyweho, uko u Rwanda rubaye repubulika. Kuri iyi ngingo nta matora yabaye. Kuba abaturage barahagurutse bagakoma amashyi atarangira, berekana ko babyishimiye, byari bihagije. Nta yandi matora. Ibi nibyo abakunda Padiri Alexis Kagame bavuga bati yarabyumvise asuka amarira, ararira pe, kuko yakundaga ubwami. Ariko ibyo ntacyo bigabanura ku butwari bwe, kandi ntako atari yaragize agira inama abakomeye ku bwami bati nimukosore ibigomba gukosorwa, ariko ubwami bugumeho, naho ubundi muzabura byose nk'ingati imennye. Reka twikomereze. Gitera yerekanye ibendera rya repubulika
rigizwe n'amabara atatu: umutuku usobanura amaraso y'abana b'u Rwanda bitanze kugira ngo gihake cyami na gikolonize n'akarengane biveho, ndetse u Rwanda rugere no ku bwigenge ruve mu bukoloni. Umuhondo, ibara risobanura ituze n'amahoro, ariko mu gifaransa nta kibazo kirimo, nyine amahoro baravuga ngo ni la paix, ariko ibyo n'isi tuze bo baravugaga ngo ni prosperité. Ntabwo ari tuze gusa, harimo no gutera imbere mu byerekeranye n'ubukungu no mu mibanire y'abandi n'abandi, prosperité, no gutera imbere mu by'ubukungu byarimo. Noneho hakaza icyatsi kibisi gisobanura icyizere cy'ejo hazaza. Umuntu ashobora kwizera rwose akagira ati nzakora, njye utwo niyuhiye akuya, ejo hazaza hazaba hameze neza. Kugeza ubu ya nyuguti ya R iri mu ibara ry'umuhondo ntabwo irimo. Uko yaje kujyamo iriya nyuguti tuzabigeraho. Ibyo birangiye, hakurikiyeho icya gatatu. Rwasibo wari minisitiri w'ubutegetsi bwa leta yagize ati ubu rero dutore perezida w'u Rwanda. Kuba abaturage barakomye amashyi ni ukuvuga ko bari babyemeye. Nta kuvuga ngo tubanze turebe ko dutora perezida cyangwa se abatabyemeye. Abaturage bakomye amashyi, biba biremewe. Mu gutora perezida, Munyankuge Laurent, wa wundi ukomoka mu bwoko bw'abatwa, wari ufite ishyaka ryitwa Aredetwa, yabonye amajwi 7. Habyarimana Joseph Gitera abona amajwi 433. Mbonyumutwa Dominico abona amajwi 2391. Ubwo ababaye umukuru w'igihugu, ababaye perezida. Nta nubwo navuga ngo yasimbuye umwami, yabaye perezida. Icya kane, hakurikiyeho amatora y'abagize inteko ishinga amategeko. Bagombaga gutorwa ari 44 hakurikijwe umubare w'abaturage batuye buri teritwari. Teritwari yari ifite bake yari ya Kibuye 3 basa. Iyari ifite benshi yari Astrida, yagombaga gutora 8. Izindi teritwari hari hagati ya 3 n'8. Hatowe abadepite 40 ba Parmehutu n'abadepite 4 ba Aprosoma. Icya gatanu, Perezida Dominico Mbonyumutwa yatangaje ko uwagize minisitiri w'intebe akaba amushinze gushyiraho leta ari Gregoire Kayibanda. Ubwo bahereye ko abaturage babyishimira, bamuha amashyi. Hanyuma rero igihe Gregoire Kayibanda agiye ahantu hatuje ngo yiherere ashyireho abagize leta ye, abadepite batoye abagize biro y'inteko yabo, abayobozi. Niba ntibeshya, nzongera mbisubiremo ndebe, hari ibitabo bimbwira ngo hongeye gutorwa Gitera yungirijwe na Lazare Mpakaniye, Munyangaju Aloyizi ari umwanditsi, secrétaire. Ariko ngatangazwa nuko hari ibindi bitabo bimbwira ngo hatowe Amande Rugira yungirijwe n'abandi bantu banyuranye na Lazare Mpakaniye na Aloyizi Munyangaju. Aha rero abaduteza amatwi
batwunganira nanjye ndakomeza nshakashakishe nzabibona ntibiri kure ariko ndakeka ko n'ubundi ibiro byari bisanzweho ari byo byagumyeho Gitera Mpakaniye na Munyangaju. reka nze ndi bubaze Sebatware yari ahari padi. Sawa rwose wabukoze. Ariko ubundi urakoze kuki Sebatware atashya twunganira cyane muri ibi biganiro? Yewe ariko twakoranyeho ibiganiro nigeze kumubaza kuri icyo kibazo cy'ibyabaye kuri 28 z'ukwezi kwa Gitarama. Twakoze ikiganiro kiba kuri radio Inkingi hariya kuri chaîne yacu ya YouTube, buriya uzareba neza kizaba gihari. Bo sawa rwose ubwo ni ikosa ryanjye. Afite ibiganiro byinshi n'ubu ngubu ijwi rya Amerika riramuganiriza cyane, ubwo ninjye utarakurikiye kuri iyo ngingo. Oya rega biba ari byinshi, reka nze ndagushakira link yayo ndakikoherereza. Oya rwose ni umugabo wagize uruhare rukomeye mu mateka y'u Rwanda, nabasha kunyunganira nanjye azanyunganire bizanshimisha, uretse ko benshi batamuvugaho rumwe ariko yabonye byinshi. Ariko wewe Fortunatus burya hari ibintu bavuga ngo rubanda ikintu cyitwa rubanda ni ntabwo ari ibintu bisanzwe n'aya rubanda rimwe na rimwe, reka tujye tubyihorera. Ariko rero aranakuze, ajya ashimira Imana, agomba kuba ari mu myaka 80. Yarakuze ariko umva n'abashize igihe. Wewe bon André Sebatware. Okay, noneho tugeze ku kintu cya gatandatu cyakozwe n'iriya Conseil National, niko ihuriro ry'Igitarama ryitwaga. Tugeze ku kintu cya gatandatu kandi tugeze 1:30 za nimugoroba cyangwa se za nijoro. Akazi imirimo yatangiye 6:00. 1:30 Gregoire Kayibanda yatangaje amazina y'abagize leta ayoboye. Ubu rero aya mazina ngiye kuyavuga, ariko mu biganiro bizakurikira kongera kuvuga amazina y'abagize leta, y'abagize inteko ishinga amategeko, y'abagizwe abacamanza muri buri prefectura, abaprefe, ubanza nzabisimbuka kugira ngo bitarambirana. Leta ishyizweho kuri 28 z'ukwa mbere 1960 isaa 1:30 za nimugoroba, igizwe n'aba bakurikira: umukuru w'igihugu Dominique Mbonyumutwa, minisitiri w'intebe akaba na minisitiri w'uburezi Gregoire Kayibanda, umunyamabanga wa leta kwa minisitiri w'intebe Rusingizandekwe Otto, umwe bavugaga Ikinyarwanda, Igifaransa, Igiswahili n'Icyongereza, minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Rwasiho Jean Baptiste. Abandi reka nkomeze bavuga ubuhinzi n'ibyitwaga peyizana, sinzi ukuntu nabihindura mu Kinyarwanda, bica mu mpaka Baltazari. Imibereho myiza y'abaturage n'impunzi Hakizimana Jacques. Ibikorwa remezo mu Gifaransa ni affaire technique, ibirya nitaga ikoranabuhanga ubanza naribeshye, Sindikubwabo Theodore. Ubukungu haba menshi Calixte. Imari Kimana Gaspard. Ubucamanza Makuza Anastase. Umunyamabanga wa leta Sebazungu Isidore. Abanyamabanga ba leta mu birebana n'ububanyi n'amahanga Munyangaju Aloise na Gasingwa Germain. Icyo ni igikorwa cya gatandatu cy'uwo munsi kitangajwe isaa 1:30 za nimugoroba. Umukuru w'igihugu yatangaje ko hashyizweho urukiko rw'ikirenga ruyobowe na Isidori Nzeyimana.
icya nyuma cyaranze uyu munsi ni uko umukuru w'igihugu yahaye abari aho ishusho y'uko itegeko nshinga rizaba riteye. Iryo ryo ntabwo ryashoboye kuboneka uwo munsi. Abasesenguzi cyane cyane impuguke mu by'amategeko bavuga ko ubu abayobozi b'u Rwanda batagombaga kugarukira aho ngaho. Uwo munsi bagombaga kuvuga ko u Rwanda rwigenze. Ibyo nabyo mbimenye vuba. Iyo bavuga ko u Rwanda rwigenze nibwo byari kuba neza pe byuzuye bibwa kwera ngo de icyo bita la perfection. Bon, ntabwo byabaye, ntacyo bitwaye. Ibyari bimaze gukorwa nabyo ntibyari byoroshye. Jean Paul Haroua, leta mbirigi bagize uruhe ruhare mu byabereye i Gitarama ku itariki ya 28 z'ukwa mbere 1961. Jean Paul Haroua ararahira akarya imbi akivana inyuma ko nta ruhare yabigizemo, ko Kayibanda atabimubwiye kandi ko atashatse kujya kubimenya. Agahamya ko leta mbirigi nta ruhare yabigizemo, ko hari n'ababeshya ko Kayibanda yavuye mu Birigi azanye itegeko nshinga mu mufuka arifite ryanditse. Haroua akavuga ati iryo tegeko nshinga ntabwo ryari rinononsoye neza ku buryo yaba yararihawe na leta mbirigi ntabwo ryari rifite inenge nk'izo ryari rifite. Njyewe na leta mbirigi nta ruhare twabigizemo. Logistis Haroua ati ibyo ni akazi ke ntabwo nigeze mubaza, ariko uruhare rwa Logistis twarubonye, yatabyemera ntibyari gushoboka. Ikindi kandi yubahirije umutekano igihe iyi nama y'Igitarama yariho iba kuva saa 6 kugera isaa 3:30 za nijoro. Isaa 3:30 niho iyi nama yarangiye. Ariko biragaragara ko hari watavuze ukuri padi. Simbizi. None se kugira ngo Roger stage kubahiriza umutekano hari Igitarama nta kuntu yaba atarabibwiye umukuru we ari we Haroua. Haroua yakundaga Logiste kandi amwemera ku buryo icyamubwiye icyakoze cyose Haroua yagombaga gucyemera. Bo ashobora kuba yarabimubwiye Haroua akaba yanga kubivuga, icyo bita mu Gifaransa restriction mentale. Icyo bita restriction mentale mu nyandiko, ibyo mvuze nibyo Haroua ubwe avuga. Kuba atarabigizemo uruhare si ukuvuga ko atarabyishimiye. Ashobora kuba yarabyishimiye akaba ntacyo yakoze cyari kubibuza kuba, sibyo? Nkeka ko ari byo we. Ntacyo yakoze cyabibuza kuba, nubwo nta ruhare yabigizemo ku buryo butaziguye, ariko ntacyo yakoze cyari kubibuza kuba. Hanyuma rero ku byerekeranye no kubigiramo uruhare kwa Jean Paul Haroua ku buryo buziguye, nicyo ngiye kurangirizaho iki kiganiro cya none. Twabonye ukuntu ibintu byariho bizurungutana. Koloke yo ku Gisenyi, koloke ya Ostende. Muri icyo gihe ku itariki ya 15 z'ukwa Mutarama 1961, Haroua yasinye itegeko ngenga nimero ya 2 agakoni 16
rishyiraho mu Rwanda icyo bita mu gifaransa autonomie interne, ibyo twakwita ubwigenge bucagase. Iri tegeko rikaba ryarahaga leta ya Kayibanda n'inama ishinga amategeko yari iyobowe na Gitera ingufu zikomeye. Ubwo rero ku bw'iri tegeko ngenga Haruwa akaba yaragaragazaga aho abogamiye. Hanyuma rero kuri 28 z'ukwa mbere 1961 rya tsinda ry'abagabo batatu Commission des Nations Unies au Rwanda Burundi mu gitondo niho ryageze i Bujumbura. Icyakora hari Max d'Orsanville, hakaba na wa mugabo wo muri Irani umunyatogo Ernest Gassou we yaje kuza nyuma. Ariko kuri 28 z'ukwa mbere 61 niho abo babiri basesekaye i Bujumbura. Bari baraye bagenda ijoro ryose, bari bananiwe. Haruwa yabatumiye iwe muri residence arabazimanira icyayi cya mu gitondo. Hanyuma bajya muri hoteli gufata amashambra no kunyuza amaso mu nyandiko zose, document dossier zirebana n'akazi bari baje gukora bashinzwe n'umuryango w'abibumbye. Igihe cy'ifunguro rya saa sita kigeze, Haruwa arongera arabatumira iwe, noneho basangira ifunguro rya saa sita. Isaa sita n'iminota 45 telefone yatangiye guhamagara uruhiriri kwa Haruwa. Telefone yari ivuye he? I Gitarama. Haruwa yarazi ibiri kubihabera. Aravuga ngo ntiyabishyigiye, ngo nta ruhare yarabisimo, ariko yarazi ibiri kuhabera. Telefone iratangira iravuga uruhiriri. Wakagira ati byatangiye isaa 6:45 kandi nibwo telefone yatangiye. Ubwo ntabwo twavuga icyo bamubwiraga igihe cyose telefone yavugaga. Icyambere ni kirya twahereyeho ati umwami avuyeho. Haruwa akaza agakomeza aganira n'abashyitsi be. Telefone ikongera ikavuga ati Karinga barayihiritse. Ku buryo Max d'Orsanville yaje kubaza Haruwa ati hari ikintu kidasanzwe? Haruwa ati ntacyo rwose, ni ubuhoro, ati tugira amahoro. Ubwo rero abagumisha iwe kugeza ibibera Igitarama birangiye. Akagira ati baje kuri 28. Iyo baza kuri 26 cyangwa 27 i Bujumbura hose hari ibintu ibihuha biri kuvuga ngo cyane cyane kuri 28. Ati kandi Gitarama hari kubera ibintu bidasanzwe. Ibyo byavugwaga i Bujumbura bari kubyumva. N'abarunari bo ku isi wose n'abo mu Burundi bari kubibabwira. Ariko bahageze kuri 28 mu gitondo Haruwa arabagumana. Yabibabwira agira ati ingabo z'Ababiligi, abapolisi, abajandarume b'Ababiligi bari muri Rwanda, Burundi, ingabo za Kongo zimaze gutaha nyuma y'ubwigenge bwa Kongo, bari bafite za kajugujugu. No muri Kongo hari za kajugujugu. Iyo babimenye kuri 28 mbere kari kose
bari gufata akajugujugu bakajya gusesa ibyo bintu, bari kubikora pe. Urwo ruhare rwo Haruwa ntabwo ahakana ko atarugize muri uwo munsi ukomeye cyane kuri 28 z'ukwa mbere muri 61. Noneho rero umuryango w'abibumbye wabyakiriye ute? Uhereye kuri iri tsinda rya Max Dorsanville n'abari babohereje, leta y'u Rwanda, leta y'Ububiligi yabyakiriye ite? Logiste na Haruwa babyakiriye bate? Aprosoma na Parmehutu babyakiriye bate? Inari na Raderi na Biprona yo mu Burundi babyakiriye bate? Ibyo rero nibyo tuzaganiraho ubutaha, ariko ibintu byari bikomeye, ntabwo byari byoroshye, habaye ahabagabo. Urakoze Bwana Gaspari, murakoze mwese abateze amatwi iki kiganiro. Tuzasubira tureba ibyakurikiyeho, tureba abo bantu bose maze kuvuga uko babyakiriye. Ibihe byiza. Urakoze Padiri, naho ubutaha. Naho ubutaha.